irwa. Haleluya. Ndwanirira kandi cyiza cy'Imana ibiraho ukavuga ikagusu tabara ndagutabara ndengera ndakurengera inyamaswa ntabizi tagenda ndasenga namanutse hakiri kare kugira ngo butaza kunyiriraho kuko icyo gihe nta matara twagiraga cyari noneho burira saa 8 saa 6 saa 7 saa 8 saa 9 inyamaswa iratahuka itahutse isanga indi nyamaswa nayo yahageze ariko Imana twihishemo kuko yaravuze ngo nzatura muri bo nzagendera muri bo nsaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye. Mperutse hano kandi nabwo twahagira ibihe byiza. Imana ishimwe ko yongeye kutwemerera. Abantu batanyibuka ni Pasiteri Karekezi Zayi iwacu ni Rurembo rwa Gicumbi, paruwase ni ya Giti. Imana ibaha umugisha. Dufite intashyo za bene so aho duteranira ni henshi, muzakire mu izina rya Yesu Kristo. Nagira ngo dusome ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya mbere cya Samweli. Igitabo cya mbere cya Samweli ibice 19 umurongo waho wa 18. Igitabo cya mbere cya Samweli ibice 19 umurongo wa 18. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Nuko Dawidi arahunga aracika asanga Samweli i Rama, amutekerereza ibyo Sawuli yamukoreye byose. Bukeye ahagurukana na Samweli batura i Nayoti. Hanyuma babwira Sawuli bati Dawidi ari i Nayoti i Rama. Sawuli atuma intumwa gufata Dawidi. Zihageze zisanga umutwe w'abahanuzi bahanura, Samweli ahagaze aho nk'umutware wabo. Maze umwuka w'Imana aza ku ntumwa za Sawuli, nazo zirahanura. Babibwiye Sawuli, atuma izindi ntumwa, nazo zirahanura. Arongera atuma izindi bwa gatatu, nazo zirahanura. Bukeye arihagurikira agirama ubwe, arasukira ku iriba rinini ry'iseku. Arabaza ati Samweli na Dawidi bari he? Umuntu umwe aramusubiza ati bari i Nayoti i Rama. Nuko ajya i Nayoti i Rama, maze umwuka w'Imana amuzaho, nawe agenda ahanura kugeza aho yagereye i Nayoti i Rama. Ahageze yiyambura imyambaro ye, ahanurira imbere ya Samweli arambaraye hasi, yambaye ubusa. Yiriza umunsi akesha ijoro. Nicyo cyatumye bavuga bati mbese na Sawuli nawe ari mu bahanuzi. Haleluya. Turahindura mu rwandiko rwa kabiri rwa Pawulo yandikiye Abakorinto. Turasoma ibice byaho 10 duhereye ku murongo waho wa 3. Ndiko rwa kabiri rw'Abakorinto ibice 10 umurongo wa 3. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Nubwo tugenda
dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufata mpiri bitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomororere Kristo, kandi twiteguye guhora kutumvira kose ngo kumvira kwanyu kuzasohora. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Ni ijambo ry'Imana uko Imana yariduhaye. Dusomye amagambo meza mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice 19 umurongo wa 18. Ni inkuru z'uriya mugabo Sawuli arimo guhiga Dawidi, yamuhize cyane. Haleluya. Ariko Dawidi yari yarimikishijwe amavuta y'ubwami, afite amavuta y'ubwami. Noneho Sawuli ko Dawidi yakoreraga iwe, amaze kubona ko haleluya afite amavuta y'ubwami, kuko niyo batabaraga ngo baratabarukaga. Noneho abakobwa bagataha babyina sa Dawidi, bavuga ngo Dawidi we yishe inzovu ariko Sawuli we yishe ibihumbi. Noneho aravuga tuko batangiye kugenda bamubyina, ubu nta kindi agiye kunsimbura ku bwami. Nibwo yatangiye kumuhiga no kumurwanya. Noneho Dawidi haleluya abonye ngo byamukomeranye aracika, aramuhunga yigira i Nayoti y'i Rama. Ageze i Nayoti asangayo Samweli, amutekerereza ibyo Sawuli yamukoreye byose. Noneho ngo yiberaho, bukeye barahagurukana batura i Rama. Haleluya. Amina. Haleluya. Noneho batuye i Rama, inkuru iza kugenda igera kuri Sawuli, baramubwira ngo Dawidi ari i Nayoti y'i Rama. Noneho ngo atuma intumwa kujya kumufata. Intumwa ziragenda, zigeze i Nayoti zisanga umutwe w'abahanuzi bahanura. Haleluya. Nazo zirahanura. Ijambo ndimo kuganira namwe muri iki gitondo ni imbaraga z'amasengesho. Haleluya. Imbaraga z'amasengesho. Iyo wamaze gutandukanya umutima wawe n'ikibi, gatandukanya umutima wawe n'ikibi, ugakora divorce n'icyaha icyo ari cyo cyose, wawinjiye mu bwami bw'Imana. Bivuze ngo uba winjiye mu bundi bwami. Haleluya. Iyo winjiye mu bundi bwami, ikirere cyawe cyose kiba kirinzwe. Nikiriza amen. Ani bagirire neza. Uko niko Sawuli yamutumyeho intumwa. Intumwa ziragenda. Noneho zikigera i Nayoti, muri icyo kirere cyo kwa Samweli, bagwa mu gice cy'umwuka wera yabateza mbushi. Haleluya. Bahita bacyasirwa n'umwuka nabo barahanura. Bibagirwa icyari kibajyanye, ahubwo bafatwa n'umwuka bagenda bahanurira Dawidi. Haleluya. Bamubwira ngo mukozi w'Imana, Imana ikugize umwami w'Isiraheli, nubwo twari tuje kugufata ariko Uwiteka avuganye nawe. Haleluya. Kuko bagiye bakagera Imana ishimwe, bateye hadaterwa. Sifa kwa Mungu. Imana bagirire neza. Noneho bamaze guhanura, ntabwo basubiyeyo, baberetse aho bicara baricara. Mwigumira ahangaha. Haleluya. Bivuze ngo bagezeyo nabo barakizwa.
bagezeho barakizwa. Amakuru agenda agera kuri Sawuli ati ko nawe banatumye ko batahagurutse, bati barakijijwe. Haleluya. Bateye mu bwami wundi, bagezeho ubwami wundi burabafata. Haleluya. Barakijijwe dosire kiremera. Mana ishimwe. Arongera atuma izindi ntumwa bwa kabiri, ziragenda zigwa mu gico cy'umwuka, barahanura. Haleluya. Barahanura, ba kabiri nabo barahanura. Arongera atuma abandi bwa gatatu, bahageze nabo basanga umwuka yabateza mbushi, barahanura. Haleluya. Barahanura. Noneho Sawuli nawe yumva ibintu biramuri, ati njye ubwanjye ngiye kumwifatira. Mu mpera Imana icyubahiro. Reka mbabwire ukuntu ibintu byagenze. Yagiye ngo agiye kumufata, kumbe yaragiye kumuhereza romisi. Bari bagiye guhana ihererekanya bubasha. Yaragiye kumuhe. Asante Yesu. Imana ibagirire neza. Nuko Sawuli aragenda, akihagera ngo agera ku iriba rinini ry'iseku, arabaza ati Samweli na Dawidi barihe? Umuntu aramubwira ati bari na Yoteyiramu. Agitunguka gusa, arenze urubibi, yinjiye mu kirere cy'Inayote, umusaza arahanura. Haleluya. Arahanura, agenda hanurira Dawidi ko azaba umwami. Haleluya. Amuhereza romize yamuhaye, yiyambuye ikanzu yari yambaye. Mu mpera Imana icyubahiro. Yiyambuye ikanzu yari yambaye y'ubwami, hayirambika iruhande rwa Dawidi. Yiyambura ikamba, hayirambika iruhande rwa Dawidi. Umusaza aho Dawidi na Samweli bahagaze, maze aryama hasi, yirirwa hanura, arahanura. Haleluya. Arahanura cyesha ijoro. Mana ishimwe. Adosante si asenga amasengesho tapanze. Haleluya. Mana ishimwe. Udosante si umuntu usenga Imana, uriya ntajya aterwa. Kandi ikirere cy'umuntu usenga, umutekano wacu urinzwe. Tusi bene data, jambo nabazaniye ni senga Imana, waratandukanyije umutima wawe n'ikibi. Udosire kiremera, uzibera mu bwami, nta bundi bwami buzagutera. Mana ishimwe. Igihe mperuka ngaha, nabwiye uburyo namanutse nkigira gusenga nk'uko bisanzwe. Hari kera gusengera mu ishyamba bikemera, ndamanuka nigira mu ishyamba. Haleluya. Ari njye jyenyine, noneho ngeze ahantu mu gihuru, mbona ni ahantu heza hatunganye hateguye, ndicaramo ndisengera. Kumbe ninjiye mu ndiri y'inyamaswa ntabizi. Ndagenda ndasenga, namanutse hakiri kare kugira ngo butaza kunyiriraho, kuko icyo gihe nta matara twagiraga. Noneho burira saa 8, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, inyamaswa iratahuka. Itahutse isanga indi nyamaswa nayo yahageze. Kuko iyo wageze mu nyamaswa nawe uri nkayo. Nuko iraza, ariko Imana ishimwe. Urumva
numva ko kuva nahagera nzamura amasengesho ngahamagara Imana, ubwami bw'Imana bwari bwururutse, umutekano wanjye wari urinzwe. Ndasenga nyamaswa iraza hagaze imbere irasama irabira, cyane ntabwo nayirebaga, hari mu mwijima mubi, kuko zo zireba nijoro. Yarandebaga iraza iti wani mu izina rya Yesu, iti wani toka mu izina rya Yesu, irongera iti wani ni Yesu. Wanzaniye hakuba ibiryo by'inyamaswa. Imana irambwira ngo humura ndabana nawe. Imana inyuzuza imbaraga. Haleluya. Imana inyuzuza imbaraga, ubwo ya nyamaswa nyitesha agaciro nerekera ijuru. Ndasenga ariko yabigezaho ubuhinduye amasengesho. Amasengesho uhinduye system. Kubera yuko ntabwo inyamaswa yabikwicaye ikuri imbere, ihagaze imbere igucira inkonda, nawe ngo ubujye ngo Mana ndagushimye ndaguhimbaje. Hindura isengesho. Uwiteka ntabara, ndengera, nyigaragariza irwa. Haleluya. Ndwanirira kandi icyiza cy'Imana ibiraho, ukavuga ikagusubiza. Ntabara ndagutabara, ndengera ndakurengera. Mana nishimwe. Reka mbabwire, mu bintu byose uzubaka umaze kumva ko nta rubanza Imana ikigufiteho, zamura urukuta rwo gusenga. Haleluya. Haleluya. Gusenga ni imbaraga. Reka mbabwire, intambara zibaho, ibihugu bikarwana n'ibindi, ariko reka mbabwire, urugamba rw'amasengesho nta ntambara ibaho irutsinda. Nta ntambara ibaho irutsinda. Magambo dusomye, Mana ishimwe. Haleluya. Mukunda ibintu byo gusenga, ukijijwe neza. Uriya mugabo yaragiye ahita amuhereza imyenda y'ubwami, ati uzaba n'umwami uzasimbura, ndabizi. Mukozi w'Imana arahanura akesha ijuru. Haleluya. Tekereza neza amakuru mwakurikiranye ko yari yagiye kumufata kandi akaba yaramugezeho, bakiranwa bakararana, yaramutahanye. Ntabwo bishoboka. Buriya no kujya guhaguruka ngo asezere, yasabye uburenganzira, ati ko nshoje se ntahe, batitahire. Amen. Yari yafashwe. Jambo ryatubwiye mu rwandiko rwa 2 rw'Abakorinto ngo Sante Sire Kiremere. Haleluya. Nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, bakatubona mu isura y'abantu, bakabona ni muzehe, genda ukuruza ibirenge, ariko ntabwo batuzi. Ntabwo turwana mu buryo bw'abantu. Intwaro z'intambara yacu ntabwo ari nk'iz'abantu. Sante Sire Kiremere. Reka mbabwire, erega ntabwo turi abantu. Batubona nk'abantu ariko turi bisa n'abantu. Ariko Imana itwihishemo. Kuko yaravuze ngo nzatura muri bo, nzagendera muri bo, nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Iyo wamaze kuva hagati y'aba bandi, Imana igendana nawe. Nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, ntabwo turwana mu buryo bw'abantu. Ko intwaro z'intambara yacu ntabwo ari nk'iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka. Nta muntu urarasa n'uwagira bya bibunda birimbura imisozi. Nta warasa impaka, nta warasa intonganya ngo azibombarite. Ariko iyo turi imbere y'Imana, muhereze Imana icyubahiro. Iyo turi imbere y'Imana, izo ntwaro zigira imbaraga
zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyari cyo cyose uko cyaba kimeze kose cyakwishyirira hejuru kurwanya kumenya Imana, kurwanya abana b'Imana. Ntibibaho. Bana nibagirire neza bene data, dufata miri intekerezo zo mu mitima. Manishimwe fata miri y'umutima. Uriya Sawuli buriya yarahageze, wa mutima w'ubugome, wa mutima w'ubwicanyi, wa mutima w'ubugambanyi, asanga groupe y'abanyamasengesho bo kwa Samweli bayacometse. Haleluya. Noneho umutima wa Sawuli bahita bawucakira, bajombamo ubuhanuzi maze agenda hanura. Haleluya. Dufatamira ibitekerezo mu mitima byose tukabishyira Kristo. Mana baho umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Musenga Imana, umuntu usenga Imana. Muririmbyi yararimbye ngo n'umwana muto urudogo ariko akabazi gusenga ntabwo azagira ubwoba kuko azafashwa no gusenga. Haleluya. Hari ijambo nasomye mu Zaburi ya 91 umurongo waho w'9, hari amagambo avuga ngo uwagize isumba byose ubutu nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta n'icyago kizegera ihema ryawe, kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose, bazakuramira mu maboko yabo kugira ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Uzakandagira intare n'impoma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka. Haleluya. Urumva neza kubera ko wagize isumba byose ubuturo ikaguturamo nawe ukawituyemo. Haleluya. Nta kintu giteye ubwoba kizakwegera, nta cyago kizakwegera. Nibizaza bigerageza umubiri ariko ubugingo bwawe buri kure yaho. Sante Yesu. Mana bagirire neza. Hari amagambo Mana ishimwe, magambo ari mu Bakolosayi bice 3 umurongo wa mbere. N'amagambo nkunda cyane. Magambo avuga ngo niba mwarazuranywe na Kristo mujya mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana, mujya muhoza imitima ku biri hejuru atari ku biri mu isi, ngo kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana. Kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa, natwe tuzahera ko twerekananwe nawe turi mu bwiza. Haleluya. Iyo wapfuye ku byaha ububa uriho uri muzima na Kristo. Mana bagiriye neza. Haleluya. Musenga haleluya. Umuntu wese arangwa n'akazi ke kandi umuntu asa n'akazi akora. Munyamasengesho usenga Imana arasenga agasenga kugeza igihe azahinduka amasengesho. Haleluya. Nawe n'ibintu byinshi mura n'ibintu byinshi. Noneho nanjye ndasenga kugeza igihe rwose. Haleluya. Nigeze guhura n'umuntu w'umupagane w'umunyamahanga, niyo nagendaga mu nzira nagendaga numva ndimo gusenga. Bivuze ngo byaragutwa kuko umusaza arasara akabyerura. Siko ibintu bimeze. Nta musazi wakwiyoberanya ngo yiyorohereze. Rero n'umuntu usenga Imana w'umunyamwuka nawe ntabwo yiyorohereza. Nza guhura n'umuntu w'umupagane aturaho ngewe nta amen. Ngeze hirya ndibuka neza. Uyu mupagane agize iki? Nuko nibyo byantwaye kandi ibyo byarandinze n'abahaye ubuhamya intambara zanjye nuko umudamu yakubitaga nuko yagiraga ate. Ni Imana yari yabyemeye ariko kwisaha y'Imana, kwisaha y'Imana bwa nyuma mvuye mu masengesho mwuka w'Imana nyuzuye ikirere cyanjye kimeze neza, yaje kunkubita nk'uko asanzwe. Haleluya. Hasanga Imana yamufatiye amarigo.
araza arankubita nk'uko asanzwe. Mvuye mu masengesho y'iminsi 3, ubu kandi ngiye gusoza. Mvuye mu masengesho y'iminsi 3, banya ntungutse mu rugo ajya gushaka agakoni aho yagashyize. Araza turavuga aho wabaga, mwese na rya Yesu. Ngendera hayo kondisiyo yo kutazamufata, kutazafata inkoni kubita no kutazamuhunga. Ko Imana yari yambwiye ngo zabana nawe. Araza azana inkoni ati pani toka mu izina rya Yesu. Niko narwana, araza ati pani toka mu izina rya Yesu Kristo. Ninjira mu nzu mbika ibitabo ankubita, ndasohoka, buvura bwaragwaga. Noneho ndavuga nti reka twadufite inama y'abadiyakoni, reka nigire mu nama kuko nugamye hanga habyaza kumbera bibi. Ngeze mu muryango, haleluya, Mwuka Wera aranshakira, numva nuzuye imbaraga nyinshi. Umugore uko yakamenyereye, narahindukiye ndamucyaha mu izina rya Yesu. Aragenda yikubita hasi mu kirambi, ndagenda ndamusengera. Haleluya, ndamusengera. Ngisenga arahaguruka aca mu maguru ariruka. Yiruse ndasenga cyo ndangije ndamubura. Ngeze gutya mbona ari ku muryango, ni mu izina rya Yesu. Atereka nkubisi, ni wowe wegaruka, ubona shaka namubonye. Mugore aragaruka, twinjira mu nzu, kumusambe ntipfukama usengera. Mbona arapfukamye, mbona arapfukamye. Mbonye apfukamye ni nk'umuntu wari warakuzengereje, noneho nawe ukaza kugira amahirwe ukabona umugejeje hasi. Nawe uravuga uti aho wanshyize nanjye ndahagushyira. Icyo gihe nanjye nabwiye shitani aho wanshyize ndirukana abazimu, abantukaga, abansuzuguraga, abamenagaho ibiziba, abanshiriraga mu biryo, abanjugunyiraga imyenda, mumvire mu mugore mu izina toka. Abadayimoni bamuturumbukamo mu izina rya Yesu. Haleluya. Nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, ntabwo turwana mu buryo bw'abantu. Intwaro z'intambara yacu ntabwo ari iz'abantu. Asante bene data, abakozi b'Imana, bantu ntibave mu bintu by'ikigare. Ve mu bintu by'ikigare, usenga Imana wumve kuri kumwe n'Imana. Hari ijambo ngiye gusoreza nasomye mu gitabo cya Yobu, ibice 11 umurongo wa 13, n'amagambo avuga ngo nuboneza umutima wawe ukayitegera amaboko, niba hari ikintu kiri mu kuboko kwawe ugite kure, kandi we kwemera ko gukiranirwa kuba mu rugo rwawe. Ubwo nibwo uzubura amaso yawe udafite ikizinga, uzakomera kandi ntabwo uzatinya, kuko uzibagirwa umubabaro wawe, uzawibuka nk'amazi amaze gutemba. Haleluya. Kandi n'ubugingo bwawe buzarabagirana nk'amanywa y'ihangu. Ngo uzakebuka ibigukikije byose, wiruhukire mu mahoro, uzaryama he kugira ugutera ubwoba. Ngo ariko amaso y'abanyabyaha aziheba, n'ibyiringiro byabo bizaba guheza umwuka. Asante. Reka dusenge inshuti zanjye. Haleluya, haleluya, haleluya. Niba hari inyubako wumva wakubaka ukazagubwa neza, ukazagira amahoro, ukazagira iherezo ryiza, shaka umubano n'Imana. Haguruke dusenge.